Ni mu karirimbo yise "Begin Again" cyangwa se byongera gutangira. Muri kumwe nanjye Wabla. Ati: "Nirebaga muri miroir maze nkiruhutsa. Ntiyakundaga ko nambara inkweto ndende, ariko njyewe narazikundaga." Yajyaga ambwira ngo: "Fungura urugi hanyuma unyambike écouteurs zanjye." Ntabwo yumvaga ukuntu iyi ndirimbo imbabaza, ariko njyewe narabyumvaga. Yamwimaga umwanya. Muri kumwe nanjye Wabla. Ati: "Najyaga ninjira ntekereza kuri buze gutinda, ariko nkasanga wazindutse, wagezemo kare, maze ugahaguruka ukampepera, maze nkaza ngusanga n'undi yungutse mushya, ugakunda ku ntebe yanjye ukegereza umeze nk'uri kumfasha. Ntabwo uzi ukuntu nabonaga ari byiza, ariko njyewe ndabizi." Ni Taylor Swift. "Maze ugashyira umutwe ku ntebe inyuma, maze ugaseka, ukakwenenuka nk'akana gatoya. Njyewe numvaga bidasanzwe, mbona umfata nk'akantu k'akazanga, kubera ko we ntabwo wajyaga ubwanuka nkanjye." Ati: "Namaze amezi 8 yose ntekereza icyo urukundo ari cyo, ko nta kindi rukora uretse gusenya imitima, rugatwika, maze rukarangira gutyo gusa. Ariko ku wa gatatu, iyo twabaga twasohotse twagiye kunywa ka kawa, nongeraga kubona urukundo rutangira bushya." Ni Swift Tyler ku mukunzi mushyashya yari yungutse. "Waravuze ngo ntabwo wigeze uhura n'umukobwa ngo ufite indirimbo nyinshi nk'iza James Taylor nk'uko uzibitse, ariko njyewe ndazifite, bivuze ngo njye nawe turahuza. Dukunda kubwirana udukuru, ariko ntabwo ujya umenya impamvu nkunda kugaragaza udusoni, ariko njyewe iyo mpamvu ndayizi." Ni Taylor Swift. "Maze ukishyirira umutwe inyuma ku ntebe, maze ukimwenyurira nk'akana gatoya. Njye mba numva ari ibintu bidasanzwe kumfata nk'akajiji, kubera ko ibyo nikora utajya ubikora." Ati: "Namaze amezi 8 yose ntekereza urukundo ibyo rukora, ko nta kindi uretse gushenjagura imitima, rugatwika abantu, maze rukarangira gutyo gusa. Ariko ku wa gatatu, iyo twabaga twasohotse twagiye kunywa ka cyayi, nongeraga kubona urukundo rutangira bushya." Ni Taylor Swift. Mwibuke subscribe, like ndetse na comment. Kabashimishe. "Hanyuma iyo twabaga tumanutse rero dutashye twerekeza ku modoka yanjye, numvaga nagutwara mu rugo, maze ugatangira kumbwira za movie umuryango wawe ukunda kureba ku gihe cya Noheli, kandi nanjye nashaka kuvuga nk'ibyo ngibyo rwose ku nshuro ya mbere, ariko nyine ahahise haba ari ahahise. Njyewe nari narababajwe, ntabwo nagize amateka nk'ayo. Ariko iyo wegamaga ku ntebe maze ugakwenkenuka, ugaseka nk'akana gatoya, njyewe numvaga bidasanzwe, mvuga ngo ntari kumfata nk'akazanga, kuko we ntabwo yajyaga yigira nk'uko nigira." Ati: "Nari maze amezi 8 yose ntekereza iby'urukundo rukora uretse gusenya imitima, rugatwika, maze rukarangira gutyo gusa. Ariko ibyo byose byarangiye ku wa gatatu, ubwo twabaga twagiye kunywa ka cyayi, nongeraga kubona urukundo rutangira gushya." Muri kumwe nanjye Wabla. Kabashimishe. "Ariko ku wa gatatu, iyo twabaga twagiye kunywa ka cyayi twasohotse, nongeraga kubona urukundo rutangira bushya." Mwari kumwe nanjye Wabla.